Ubutaka zituramye zanzu. Ni iki? Ni amahoro? Iwacu bari bantumye kuri Gashuhe. Ngo Gashuhe bamugutumyeho iki se? Ngo ni bya bintu ngo bavuganye. Ngo bavuganye? Yewe ra, yewe dore hari umwana wo kwa Suzana ngo ugushaka. Umwana wo kwa Suzana? Reka nze, reka nze. Bana se amahoro ra. Karame. Ngo ni iki? Iwacu bari bantumye ngo bya bintu ko wabatindiye, kandi ngo yari yakubwiye ko nawe atari ibye, none ngo arakwizeye rwose, ngo ntumuhakanire. Simuhakanire? Ko si Suzana umeza abana ibyo bintu ko ntabizi koko. Impamvu nkagira icyo menya. Ariko Gashuhe koko ubu umuntu yaguhimbira ntacyo mugeze muvugana. Nkagira icyo menya ndaka ni ukuri kose. Aha. Ariko se wowe uravuga ibyo ngibyo urabizi? Yayampereye he? Aha. None ubwo ngubwo niba umushyigikiye azaza n'abagabo. Yego ko. Niko sha harya ngo nibudunyure. Karame. Umva ugende ubwire Suzana ngo ibyo bintu ntabyo azi, maze nawe nzarore. Reka rata twikomereze munani. Ibyo bintu byo nta kintu mbiziho rwose. Ariko rero Gashuhe nutagabanya gukunda ibintu bizaguteranya n'abandi. Ariko si ibyo bintu wowe urabijyamo. Reka twikomereze ahubwo nkubwire uko wagiye mu misa. Ukuntu nagiye mu misa. Nagiye rero muri ayo materaniro. None nkabona abantu bose nkabona barandeba. Bakagukanurira. Barankanurira. Nibyo wari wambaye? Ariko nari narengejeho cya gikoti kirekire. Umva rero sha munani. Nabonye ahantu njya umva batavuze bya bisasu. Ariko rero hakoraniye abantu bangana gutyo. Uzi ko ari byo ariko koko.